ariko mure tubwire buriya mister ninde igisonga ninde ariko se babo aya kuvugishukura ariko nyavugishukura nacu ku ruhande were uko bimeze iyo microphone reba kiri kwa karata okay ni sawa nacu ku ruhande kandi nukarya imboga babo bamaze kukuntuma wowe ikibi nuko nabana ari nge wabikoze biterwa n'umuntu mwahuye okay hari ukuntu usanga wenda tuvuga wenda nka Jolly ni miss andusha amafaranga turahuye muteye injoga zina mwahurira he ubundi reka tubanze turebe mwahurira nkahe eh twahurira muri wenda tuvuge wenda se tubara kugurira wenda hano muri feruje kuko atwaye nawe utwaye sibyo ndakundi zadufashe nka muterapisi nimero kazi kura he fatana nimero gute rero subyumva se musorosane za Brenda umva abasore binono ko barabana ho bakugira idora abana urafata microphone ngo ayenyu kahubwire babo urwanda dufite ikintu bisaba mister oya ego nkumuri bari buriya mister nindi gisonga ninde aba bahurira ku mwanyu umwe guteranya na ntago baga benda bizko namutsinda ariko nyine wiyi mubwira benda ukamutsinda gutyo gusasa Banzu bareba ariko none surabivuga utana barebye ubundi kwanza wagiye gukurikiza iki urumva muri misiri rwabakurikizaga uretse nkubwire sunyemere ubwo ndakoresha imihango yose ikoreshwa kugira ngo imihango kandi okay sawa umuhango ugenderwaho sawa banzu tubwire kwanza kriteria zawe muri misiri rwanda baravuga bati tugendera ku bwiza ubwenge n'umuco wowe ugiye kugendera kuki ibintu ngiye kugenderaho bombi ndabaza sibyo oya nzi ibikorwa bakoze umujaji utazi ibyo bintu oya ako se none ko wagiye kuntoresha bareba n'ubumanzi batara nanyibwira n'ubumanzi oya ubu ntabwo bigikora okay twagiye ugiye gukurikiza ibiki ugiye gukurikiza ibiki ngiye gukurikiza imirimo yabo icyo ni icya mbere yego icya kabiri urumva physical appearance igomba kuza icya gatatu nsega konte zawe ko ntazo nzi kanama nyemuramaka tubwire hagati ya ranapu na benda ninde mister ninde gisonga umva nkubwire konte ushobora no kureba ukuntu umuntu asa ariko ntunce mu ijambo se byo kanaho kukunyura mu kanwa konte nge turamwereka ntari mese ko twazigendanye benda wayigendanye ya atayigendana yayisigate oya turakwereka nyuma y'ikiganiro ikintu kimwe rero ngiye kuvuga bose ni abamesita urumva uyu nguyu
uriho akakanya buretse run up niwe bagiye kwambika ikamba rya Mr. uri ari Mr. ngo gushya uri ari na Mr. ngo gushya uri ari Mr. uri uziko birarenze birarenze kandi 2024 ni ifika na Mr. wallahi wase na Mr. nuko umwe ahari rundi kuba agiye gukomeza inshingano nayo yakoraga. Eh nubwo ngo urwo uravuze ngo Benda ni Mr. wacyigihe. Wacyigihe. Ah ibyo byigihera kandi si byo kwa uravuga Mr. wacyigihe. Oya yakoze imirimo ye aracyana yikora. Ubu ngo kuya ko ari busy atangiye no kujya muri mu video n'ibiki byose. Ubu ngo uyereke run up. Nabwo mucyuje ariko akose ko yabyemeye wowe ibyo ari kuvuga ni byo rega kandi uburenganzira bwo kuburana kandi uri umujaji wose ni aba Mr. rata uzimbere yundi ubwo bagiye kuguhitamo Mr. uhagarariye noneho nubwo bose ari aba Mr. ugiye guhagararira igihugu wakohereza nde igihugu hagati ya Benda na Ranaka njye ndavuga Benda kubera ko Benda niwe tuziranye cyane eh muziranye kuri byinshi oya niwe nkunda kubona yari yerekanye Benda tunange nziyerekana wanza wumvise oya wa prime minister oya kwa president oya ubwo ngubwo kavore we yabiki kavore ariko se kavore muzanye muto urumva tugiye kohereza delegation yarata kavore Yeah, byatari. Run up n'umuhanzi mwiza, n'umuhanzi mwiza cyane twakiriye muri The Choice Live n'ubwa mbere tumwakiriye. Ariko n'umuhanzi promising, buryo umuhanzi akiri gukora ataragera hano kure ariko ukabona gukubise kora bona paraso umuntu ukomeye cyane aba ari umuhanzi promising tuba tugomba kumusupportinga tukamuha amaboko ntabwo ari umuntu usanzwe nyine nayo ndirimbo yatuzaniye kandi turi kumwe na Benda General Benda warazwi cyane kuri TikTok mu ndirimbo zigiye zitandukanye no mubyinnyi umeze neza noneho n'umusore byahiriye urumva ufata shera akavuga ati tumukubise mu kadege bya bindi kenese rwose ari inzozi nibikorwa n'abantu bake cyane muri Kigali turi bake byo wowe ntabwo urimo urimo gute urimo gute se njyewe ariko nigeze kujyana umuntu mu ndege inde se inde nigeze njye kujyana umuntu mu ndege inde nyine ntabwo namu uzi ko ari nko kukubaza guteshe oya ahubwo indege muri kuvuga ni iyi njye ndi kuvuga yandi yo muri telefone kwa kuri umuntu agomba kugutesha umutwe gutukiramo akadege iyo ndege ari ntabwo rero twavugaga turavuga za ndege uspending your money ego mbese yange yo simba narasipendiza amafaranga yo kugura telefone oya ibyo bireke ibyo uri kuvuga uri kuzana ibigori wakazana ibigori ni sawa cyane tubahaye ikaze muri studio za Isibo TV Benda ndetse na Run Up murakoze cyane aho Benda Brenda uraganiriza Benda nyindaganiriza Run Up sibyo murakoze mu ni Brenda Benda Brenda Benda Run Up ukemana nanyi nitwa Rukemana Run Up reka tubahari ya bukuru mwe muganira tubanze tuganire umeze neza Benda turashimye murashima ahantu hose imirimo yo kuri TikTok se yo imeze ite turakatanyije shaka mfite nk'utubazo nka sa nk'abantu nyine bakoresha TikTok kubera ko imaze nuko utangiye kuba nka bisa navuga ko ari platform abantu benshi batangiye kugana yaba abahanzi yaba abantu bashaka kumaketinga ibintu bigiye bitandukanye so hari ikintu cyabaye umwaka washize ariko nubwo twabonye uyu mwaka batangiye kugihindura hari ikintu cyabaye muri Universal na TikTok bagirana ibibazo kandi Universal ifite abahanzi benshi ireberera indirimbo zabo zigenda zivaho kuri TikTok kiriya gihe mwabyifashe mu dute nk'akaririmbo wumva ukunda cyane ukabona ntiwagapostinga kuri video yawe ntabwo byabagoye mwebwe nk'abantu bakoresha TikTok twumvaga nitwe dutahiwe ukikorera boro zacu natwe twagiye kudukura mwumvaga mufite ubwoba yuko wenda nizo mu Rwanda bashobora kuzibaminga nyine nizikore wenda ngira ngo turaza rero kuza gusobanurira abantu hari abantu benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga nk'ibisanzwe sinzi nimba wowe uzikoresha mu buryo bwo kukubyarira amafaranga hari uzikoresha areba akana ka postinze ibiki yigurukira ugasanga na spending aho umwanya munini cyane ejo nawe uzi indebe imibare bavuga yuko mu abanyarwanda 37% batunze telefone ariko abashobora kwaccessinga social media nyine nk'ibisanzwe ni nka 30% ariko bose ababyaza umusaruro ni bake bazi ko ushobora kubyaza umusaruro social media wowe ukoresha TikTok n'ibindi mu rwego rwo kubyaza amafaranga cyangwa no mu rwego rwo kwitateninga n'abandi bantu ni ukwitateninga n'abandi bantu
kuko nge sinje ndyama ninze pe kuva nyina abantu batangira gukuma icyizere cyo kumfollowinga kuryama kwanjye nyine bigagati ndaryama yo gusindyama cyane ariko nyine ndara ndeba hirye no hino hirye no hino ahubwo wenda ikintu ubuze ngo kubera ko abantu batunga amatelefoni ari benshi ariko bayikoresha ari bake abakoresha social media MTN nitugabanyiriza igitoro mugabo niyo igitoro cya megabyte yuko abantu bose batazijyamo ko kandi bavuga ku Rwanda zaho ruri mu bihugu bifite internet yihuta kandi nahendutse muri East Africa. Aha. Bagabanye ni cyane. Aho gusa twakoze cyane tukayafording. Eh, niyo mutu niyo muvu turiho. So ukoresha social media atari mu rwego rwo kuyibyaza amafaranga nawe ni mu rwego rwo Nano ni bisi byabura cyane nabyo babiri imbere n'ibindi byo kugira nyine byo kuzamura entertainment yo mu Rwanda. None se ni gute ushobora kubyaza amafaranga social media? Wowe cyane abantu bakuzi kuri naboze ndebe imibare yawe kuri Instagram ufite ibihumbi bigera mu 100 ingahe nese byo ari abantu gurutse baba bahari gusa ntacyo baba bamariye umuntu oya ngiye barakimariye nabo nje kukivuga ni bira televiziyo no ugomba kukivuga kugira ngo n'umwana wundi ufite social media yumve ko ashobora kugira icyaha ibyaza oya ngenda byina na herekera abantu benshi barabizi nashishikariza urubyiruko kubyina ukinyine rukiri hasi yanjye cyangwa runo hejuru yanjye nihebe niyigunge kuko harimo amafaranga ba Filipita barayaduha murabizi abakwisisi barayaduha abanyina abahanzi benshi barabereza amafaranga kandi tutariho bako badahari nawe kintu twabona ariko rero mu gihe bahari bicika intege wenda uyu munsi ninge ariko ejo ni wewe yego ba Filipita se baguha amafaranga kukubyina cyangwa kufite social media iri hejuru tubitandukanye ukubwira ngo hari ukuvuga ngo bampa amafaranga nshobora kuba najya mu ndirimbo yabo kuko bashatse kwazamo umukobwa n'umuhungu ariko bakaba bambwira ngo nyibyine ku rundi ruhande ariko nyishyire kuri platform zanjye ni both ways akabamo na pace hafi ya tarehe tujyagiye kubyina nyine utaguha akazi kubyina ariko kubera ko babona nyine nawe nta kintu azabafasha mu gupushinga kontakiti yabo ariko ibyo ari kuvuga kavori nibyo ushobora kuba uzi kubyina gusa udafite platform nini bakaguha akazi ko kubyina gusa none iyo uzi kubyina ufite na platform nini bashobora no kongeraho yuko uzapushinga ibyo bintu kuri platform zawe ese ubundi ko ubona muri benshi nyine abantu babyina mu mufite groupe nini kugira ngo wowe General Benda baguhamagaye Chris iza guhamagaye ati ngwino ujye muri video yanjye nzane nk'undi mukobwa muzane kugira ngo utore uwo mukobwa kugira ngo azabye muri video ubyinemo ugendera kuki ngo sibyo byamara kera ko hari abantu benshi babyina sibyo hari abantu benshi babyina ariko akaba ataba flexible yo kuba yajya muri iyo video wenda ubonana na bishobora cyangwa ajyanye n'ibyo muri ubikora gute yo kugira ko yahaka video nigeze kubona ka titi arimo yigisha umukobwa ngo kuki utari kugira ngo ariko wajye wirya so mugendera kuki nge narabyoroheje kuko mfite girlfriend tubyinana ibyo nakubwiraga ibyo ntabwo byamugora nago ngiye bijya bipfa kungora kereka ubwo batamushatse turebe undi kandi uwo ndeba nabasanzwe bikora ubwo se kuki batabishatse batabishatse ndeba undi kandi uwo wundi nawe nka making ashobora ko asanzwe bikora nago ubu ngubu ikigoye nka kera mu minsi yashize ya 2018 ubu basigaye babizi bazi n'icyo nibikorwa barabizi bana kenshi nuko mutagomba nubwo mukunda kubona abantu bari muri video bari imbere hari abandi baba barimo mutabonye bari inyuma kandi nabo bagenda bareba ninde bari bagenda bagaruka mu zindi video nshyashya zigiye zitandukanye akuse ko hano hanze bari amagambo menshi uzi ko bajyaga bavuga ngo watandukanye na girlfriend iya tahabaza ni nkuko nayo bakuvugaho ibindi none ntago ari byo barakubeshye hari ibyo nigeze mvuga nanjye barambeshye barakubeshye nanjye hari ibyo bambeshye barambeshye ngo iriya nzu ya Rujugiro ninjye wayiguze ntabyo navuze nahuriye he nabo none se barabeshya biri seri oya tubivuga ariko biri seri urumva nta mezi atanaciyemo muvuye muri yari hani muntu yari vacation yari bidi vacation yari vacation ya valentine akasha reka nkubwire imana yari nambwiza kurisha nimura nzaba umubyinnyi nizangire ku rwego rwo gufata sheri mukubite mu kadege ntabwo ari ikibazo cy'umubyinnyi ni imyumvire babyize neza aba bantu baba barabyize neza bre abantu bose ari amafaranga bayakura aho abasore bari gentle abasore bazi inshingano mu rukundo sibyo twebwe turi ladies rero wenda ibyo ni wowe ubyivuga sawa se musore uzarindira ko mukobwa mujyana kuri muri vacances sira hano wabuze wabuze ngo biba muto ariko nanone hari ukuntu
tubigira negative ko umukobwa yagufata akwishimiye akagukorera ibyo umuhungu akorera umukobwa ni ibintu bisanzwe so biterwa ushobora gukunda n'umukobwa kurusha ubushobozi akavuga ngo sasa tuzajya wenda tuvuge tuzajya Zanzibar nkambwira ni njye mfite ibihumbi wenda bibiri by'amadolari nta kintu byadufasha akaba afite wenda nka 30 ngati tuzakoresha 10 bibiri bya bigumane kubera ko ndashaka ko uzabibyaza umusaruro ugakomeza gutera imbere kuba yakujyana ntago biri negative uragenda yaguri kintu kakirye kikamirika of course cyane Nje nta kibazo kuba umukobwa ari gukorera nta kibazo cyari kurabizi ko umuntu uri mu rukundo umutipe agomba kwerekana utuntu duto niyo wataho kazana na noodles akabona ko icyo gitekerezo wakigize wowe babu ntaga ariko ibyo bintu muri kuvuga ntaga aribyo bro nge nduma muri kuvuga nka filime mwarebye none se umugabo ntaga agomba kuba provider ahantu ariho hose wa provider ariko umukobwa yabikora ariko ntago nukuvuga ngo nyine uba biterwa n'umuntu mwahuye okay hari ukuntu usanga wenda tuvuga wenda nka Jolly ni Miss andusha amafaranga turahuye muteye injoga zina mwahurira hehe ubundi reka tubanze turebe mwahurira nkahe twahurira muri wenda tuvuge wenda se turahugurira wenda hano muri feruje kuko atwaye nawe utwaye sibyo bakundi zadufashe nka mutera pisi nimero kazi kura he fata nimero gute rero si ubyumva se twahita tujya hariya muri mu cyapa urumva hanyuma byanga byakunda abantu ntibabura hano bahurira hanyuma twakundana ndusha ubushobozi sibyo sasa kan spoiling akwe nago biri negative sibyo kuko nange wenda mbanyiri gukora time bizagera nawe ababibona cyane cyane kwanza n'abantu bagukunda n'umuntu agukunda gutyo abibona ko nawe uri kuri move hari aho uzagera ukagira ibyo nawe uzajya ukora ya so ntago nanone yafata umuntu uraho ngaho nga mumenyere buri kimwe ariko nyine bibaho abakobwa ntago ari ngombwa ngo nyine ngo tujye twumva ko twebwe sibavuze ko hajeho uburinganire se ya iyo tugeze mu kuduspoilinga abagabo uburinganire turabwumva byo ahandi ho biragora kubwumva ariko iyo bigeze ku mugore yawe ya providing ntabwo ari kwemerera nawe ibintu muri kuvuga benda buriya Shakira ashobora kugenda agakorera ibicere akaza akagusipoyiringa cyane oya ni nayo muntu nguza sinyuguza amaniga oya niyo mpamvu indirimbo rana ku cyacu afite harimo rana rimba ngo kubera imana ndatuje ubu ndasirimutse ahubwo rero rumba njye narasirimutse mbona umuntu twahuza kama nkamuha narinze kubwira wanaye mu gitondo ahita nyigusubiza reka mfite uwo nyaka none se ubwiye kujura mwishyura cyangwa nawe ni time urategereza nyine nawe ukakwaka gutyo turishyura kugira ngo bigende neza mu mutazajyana ibibazo nayinzi ko abagabo ari bo bapfa amafaranga gusa ehe bya bintu habamo ibindi bintu by'imbaraga tutazi hano mu mafaranga si byo umva ahubwo avuze ngo arampereza nanjye nkamuha ibuka indirimbo ukamvaga mu kanya avuga ngo ngo ubu ngubu ufite ishiri ngo asiga aguye iki n'iki bisobanuye iki iki ni iki nuvuga ngo okay ushobora kuba warikaragaga cyane mu bakobwa nyine ufatuye none ugahura n'icyana kiri neza kigutamo nyine fresh kiri neza kwamiraho ngaho niyo mpamvu usanga nyine nka Filipita buriya nk'igihe nk'umwaka utazahura nk'icyana kikamutamo agahita gitamago niko byumva cyangwa se babo cyangwa cyo kikamutamago Irene ariko nyine none uko ukigira ukumva ko ari umuhungu ugomba kumutamago nimba kimurusha ibice ariko kitamutamago okay wenda tuvuge umugabo wese nyine w'umu gentleman byanga byakunda agomba kwiyiranja kubaka akazu cyangwa se akaba n'agakodesha umugore akagusanga muri ako kazu ariko iyo uwo umugabo iyo umusanze mu kazu kiwe bibona none ari insazi aba yagutaye amago yagusipoyiringa ariko ntabwo yagutamaga ya byanga byakunda kugusipoyiringa wa mugani wawe se mugifite ikibazo akurusha ubushobozi kuruta wowe kandi mukeneye no kuba ahantu heza kubera status zanyu numva atagushyira mu mago okay nanone biterwa n'imyumvire y'abantu hari igihe ushobora guhura n'umukobwa w'umwana mwiza udacyurirana utagira bya bora
mukaba mwabigerageza ariko inshuro nyinshi nabibonye nago kuba batipe babigerageje nago byabakundiye usare bibaza ariko twagorwa ngo turacyurirana ese wagira girlfriend kurusha ibiceri eh cyane rwose ubu ni ufite se cyangwa mwaratandukanye okay uwo mfite ubu ngubu turayingayingana mukuru ubwo mwaratandukanye wakurushaga ibiceri eh twaratandukanye yaragucyuriye Uwe nago ya nyuri. Ahubwo ari ukuntu umuntu afly nga akajya mu bundi buzima mukabigerageza nyine ukabona kubera ko biri muri long distance ntibikunde cyane ariko nta kindi. Ni sawa cyane. Katugaruke kuri Benda wavuze yuko wagiye muri harya bagita gucyo bamutse bakunda. Saint Valent, sibyo? Muri vacation ya Saint Valent na girlfriend wawe. Igitekerezo ndiro kizanye. Ubushobozi cyo gye mwari mugufite mwari mwarakoze mwarabisevingiye cyangwa nyine mwabonye ibiceri pa muhita muvuga atano bino biceri reka tubyane muri vacation nk'akapo ni nge babipanze byari surprise nta kintu yigeze ashyiramo none ubu ngubu niwe Mr cyangwa ni igisonga niwe Mr ariko n'ubu byose nawe niwe Mr gusa nawe Mr kubaje n'ibiceri bisuma Mr ah kundi nyine tu ariko nibyo bavuze ku bwiza bw'abagabo bugaragara mu kofi So rero byanze nakofingira. Arakana noneho tukiri kuri Saint Valentin. Tukiri kuma video twagiye tubona kuri Snap. Hari ukuntu mu gitondo breakfast za. Bazizanye byaje kurangira bahaye mireti cyangwa meti. Baraduhaye ahubwo nuko twari turi nyine indege kwa dufite ari guhaguruka mbiri gutyo kandi tuba tugomba kuba tuhageze hariya nka saa moya gutyo n'igice. Rero ndari ndavuga ntabwo ndi bugende nari imireti urabizi ka kavuyo kanjye nyine tu imireti yangiriye tawuduhaye ariko byarangiye bawuduhaye baratubwira mugende mu buryo mu parking se none se hari nk'igihe usanga abasore bafite abantu bakundana ariko bakirinda gutekereza ibintu nk'ibyo bagira ngo birahenda cyane buriya nk'iriya trip kugira ngo ufate girlfriend wawe umujyane muri iriya trip nyira ngo mwagire usizi jya gutwe nk'amafaranga range wenda ushobora kutaba precise uvuge ngo ni ntabwo nayavuga ahubwo kugira ngo making sure y'ikintu ugiye gukora babanza ukakiga njye narebye nahamagaye kuri Kivu Marina imbabazi icyumba uko bimeze ijoro rimwe ndabipanga mbaza n'indege ndabipanga njya ku matike mbaza igihe nyine amatike aba hari ya make ariko nisanga it's the same n'undi haba ari mu mwitumba cyangwa mu mwiki nsanga amafaranga nami nabyo ndabimenya ngende uko nyine ariko ushobora kuvuga uti wenda byantwaye guhera kuri aya kuzamura cyangwa se lenji niyi none se ubwiye undebye sindi umubye inyaka kandi kazi ngiye ngiye kuba DJ ntabwo ndabwira sindi ariko ku buryo se biriya by'umutabikuru utabinyorosha ndahostinga ariko nyine inzozi ubundi zawe kuba umudije kuko ari mu disque bana muri karitsiye kera nkabikora naniga ariyo nawe ngura school fees nyine tubyara insatsi abantu bize kuri apeka barahazi I Kanombe mu busanzwe nibyo nari mu DJ mbaninga njya mu bukwe burori bugiye butandukanye bwabo gukira bizi ko twakoshaga ama mixer niba ukana playing na mashini gusa kwigendera rero urumva naba ari amafaranga make rwa ngo ubundi ikintu bagipanze kiba ari make ariko ikintu umuniga guhamagaye ngo twagiye ngo ahita ugenda yandusha iduka uri muri rose ubwo nubwo ngo ari munsi ya miliyoni se ari munsi ya miliyoni ariko ari hejuru 500 yego 500 ari hejuru kuko kugenda no kugaruka I Rusizi na madorari 99 ubwo ni 125 by'amanyarwanda ubwo turi babiri ni 250 ubwo urumva iti kivuyeho accommodation nyine ukabukinga hotel ijoro rimwe rya amadorari 180 babara amadorari ngo ni 180 kuri buri muntu oya ni 180 kandi ari icyumba kimwe nyine ndikuvuga ni kimwe nyine ubwo kubera ko buri wese ni 90 oya yiri umwe nawe wapi nabo bavuga gutyo oya nyine ndikuvuga ubwo nyine ni 180 nk'uko icyumba kimwe uvuga icyumba kimwe n'ose nari yari kujya kurara iwe nani mwara mu cyumba kimwe barara kandi no biterwa n'icyumba biterwa n'ahandi kintu ahantu nyine view y'icyumba kitwe rwe abantu twari twararaga view yari iri kuri piscine nyine hari ibindi byumba bibiri hano hirya bireba nko mu ishyamba ku bo abari make rero aba guti ndashaka iki cyumba kireba rega byose babiriho mani telefone n'icyo byose urabireba hanyuma ratanyibwirira bimera gute kurara n'umukobwa none muri hotel ndabikunoza urabimbaza ndakuruta
Oya, ariko ushobora kugira experience mbere yanjye. Ushobora guhura n'ibintu mbere yanjye. Ba! Birisha ariko ushatse wambwira experience nanjye nkumva nimba. Nayo iyo wize niyo mfite. Kise ne nanjye ayo. Ariko nyine buri ahantu nyine n'umuntu ukunda ahantu hariya ahantu hejuru muri mukanaye. Ngo Laibor ntabwo yabibaho. Nyine yiga ubuzagaruka mu buzima rusanzwe ubamo. Ariko agaye gato mugiranye ndabizi Shakira ni umusazi nanjye ni umusazi. Twariye show turi tare. Tugaruka I Kigali. Yego ni sawa cyane. Kiriya gihe n'ubundi n'ubu ngubu ngira ngo biracyameze ni banze ko bikemeze. Wakundanaga na Shakira n'ubu murakundana na Jojo Brizi yakundanaga na Divine. N'ubu niko bikemeze. Gute. Nyine mwara wowe uracyakundana na Shakira sibyo? Wamenyerana na Jojo agikundana na Divine? Simbiza ariko. Ntago bizi. Waza kumubirisha. Ndaza kumuhamagara. Ndaza kumuhamagara n'umwe. Ni sawa cyane. Abantu benshi bakunda kuvuga yuko kugira ngo umuntu yitware neza kuri TikTok cyangwa se na social media muri rusange agira karakteri zijya kumera nk'iz'abakobwa, kwirekura nyine akaba like kuri ushobora gukora ikintu gikurura abantu ku buryo sometimes bashobora no kumukekera mu yindi side kuba atari straight. Ntabwo bijya bikubaho abantu bagakeka ko utari straight. Urabona nkanjye urumva ukuntu mba nanafunze imisatsi hari abantu babiri bakavuga kabisa. Uduhereye na n'iki? Wayirya? Niga yana njya nyine. Oya utabwira ko bajya banakugurira utuntu mu kabari. Ibyo byo kungurira utuntu byari ibya cya ubungubu bibaho mani bibaho nk'uko nshobora gusarira icyana ni kumwe niga yansarira. Ubu byitwara mute? Gute se? Nk'iyi gusarira nyine kanabikwereka gakora move. Urabona usarira icyana ugatera intambwe ukakiganiriza. Ahubwo se move zo mutipe ku mutipe bigenda. Ibyo simbizi kuko nta burambe mbifitemo ariko ibyo mbona njye ndabibona nkabirebesha amaso nkanabibyereka Imana ikabindi kuko ariko ibyo biriho nawe biriho nawe ibyo bibaho se none se umuhungu uri neza muri life none se hari uwumwifuza na babu rega nawe aduhexe yego nawe arabizi na babu nawe baramuteretse ndio wanerese izo muri simbise ngo bari bagiye gusura se muhungu se nagiye gutara amakuru kamera sitarahagarara wari uri kuvuga iki nayo ndi gutara behind the scene ni hatari kabisa run up afite indirimbo nshyashya yakoranye na Paraso ni indirimbo nabonye mbona ntabwo umuntu nkayikoreye video ni official visualizer ariko wowe urimo na band arimo mwagerageje kubikora nk'ahari video somehow ariko Paraso ntawe urimo ni ukubera iki byagenze bite nuvuga ngo Paraso yarari muri tour ubundi twagombaga gushuti twagomba kujya yuji gushooting ariko Palace yarari South Africa agomba kuva South Africa agahita ajya Toronto noneho turavuga ati kuko nari maze igihe na dropping tugareka nkore aka visualizer hanyuma ndebe na feedback abantu bari bume noneho tuzayi shooting so nuko ngo byagenze ntabwo se yabigize ikibazo ati kuki utantegereje wirukatwa n'iki oya ni ukuvuga ngo Palace n'ubundi ariko supportinga so nta kibazo igitekerezo nta mwana kibazo yakigiraho so bivuze ngo ntabwo muri guteranya gukora video noneho muri kumwe n'iriya gusa ni ukuvuga ngo tugiye kureba feedback ndategereje nk'ukwezi feedback either dushobora kuyishootinga cyangwa tugakora n'ibindi kuko hari ukuntu n'igihe kiba cyagiye ugasanga indirimbo nyine igihe cyayo cyari icyo ngicyo so ugahita ukora ibindi ariko nyine never know ushobora no kwishutinga ok ninde wakoze audio yayo audio yakozwe na Muriro hamwe na Elvis hamwe na Bob Pro ok ni sawa cyane urumva ko bishoboka ko abantu bashobora gukorana batahuye kamwohereza agakubitamo n'undi agakubitamo byaroroshye ni fresh byatari ngira ngo wenda turagenda tugana no ku musozo kubera yuko n'igihe kiba kiri kudutwara ariko run up afite indirimbo nshyashya ari kumwe na Paraso Instagram yawe yitwa Instagram ni run up _ rwa I mean Phoebe ntabwo nyikoresha TikTok niyo aka kanya nyine y'abantu bagende bakora amavideo ni run up _ rwa bagiye no kuri benda bayibonaho bagakoresha iriya sound hanyuma X nayo ni run up Rwanda ndumva ahandi se ni hehe ahandi hose ni bakomeze ba streaminge ku ma audio mark ku ma Spotify
kose irahari kabisa. Yeah. Niyo ni cyo kintu umva ushaka kugira abafana bawe cyangwa tunakomerezaho na benda itababwira nibyo fresh. Icyo nabwira nyine bakomeze ban supporting ndindo. Ndinago ndi muto yandacyari gushakisha mu gake gake ndebe ikintu gusa nyine ndi kubona feedback ari sawa. Bakomeze ban supporting kandi ntago nzabatingwa nzakomeza gukora imiziki gake gake ntago umwana avuka ngahita yuzura ingobyura. Ariko nyine ukukomeje gukora bikomeza biza bigenda biza gake gake. So I'm not going to give up, just bakomeze ba mama boko. Yeah, we're gonna do this. Yeah, sawa cyane. Na YouTube ya unira run up. Yeah, YouTube kabisa. Yeah. Benda, say something, talk to your fans. Ibyo birukwiye ku parasa rimba bise bituma nakira Phil Peter muri studio Petro wiriwe Geni itumye mwakira. Oya nenge itumye mwakira. Ahubwo wowe nagomba beshi. Geni itumye mwakira. Aho kugiye ku profitiraho umubaza utubaza. Bro, congratulations korako wakoze na Paraso. Paraso is a big artist. Gukorana nawe rero ni ibintu bya danje kuri njyewe. So ni move ya fresh kabisa, congratulations. Yeah, Benda ntago nashaka kumubaza ibintu bya danje. Probably bashobora kuba banabivuze mu kibazo ufite kiri open ni kimwe, ibindi ni amahitamo gusa. Ikibazo ufite kiri open ni kimwe bashobora kuba bakikubajije. Nabonye Bruce Melody yagufollowinze, sibyo? Ukuramo imyenda mwe mwabivuzeho. Oya? Nishimye ko mutari mwabivuzeho. So njyewe ndashaka kukubaza, uri kumva? Ndashaka kukubaza. Bruce Melody akubwiye uri kumva ngo ngiye kongera, uri kumva nkugurira itike igusubiza Kamembe, ni Kamembe nkwani following, wabyemera? Warahijyanye ariko ni wakwifollowinga kuri account. Oya, byanambabaza ahubwo. Kandi bikagira umuntu byamusaba amafaranga ngani iki kugira ngo nubundi nawe ayaguhe wongere ukureme imyenda ugende wirukanka wambaye boxe nka kuri wabigenjeje? Biya rero ni umutima wabikoze. Nubundi icyo byasaba byose ni uko icyo kintu cyamfata umutima kigatuma nakujya ngakora nibyo nakoze. Kimwe rwo nshobora gukora ibirenze biriye. So ntabwo uzi umubare w'amafaranga waguha izo feelings? Ntabwo uzi umubare w'amafaranga? Oya, nta mubare kuko nabikoze bindimo. Bruce Melody ndamukunda cyane, nanamubonaga muri compassion kera, ariko we ntabwo yaranzi nari uruhinja. Compassion yari ya mu Busanza kuri ADPR arayizi, iruguru y'amarimbi. Ariko we ntabwo yaranzi nyine. Ubu ntiyari mukuru cyane ra? Yari mukuru, ariko nyirumva ntabwo hari ukuntu ubona pinga n'igipeti wanagitaho utazi ibyo arije. Ariko nyine ndamuzi. Icyo gihe yararirimbaga se? Yarahatanaga cyane, kuko yakoraga ahantu ku basikuti, hari ahantu amaji yari afite studio, akaba ari nawe unayikoropa. Nkajya ku ishuri arimo arayikoropa, ari Bruce Melody uri gukoropa. Niyo mpamvu rero nyine ko ahageze nyine tu kabisa. Rusikigihe wabonaga kurusha nk'imyaka ingahe niba wibuka? Yari mukuru, ngira ngo ari mukuru kabisa. Wabonaga ari mukuru. Uzi ko yakwani followinze se? Ndi kubireba. No, shana ntabwo bibaho. Yandabyirebera kuri fone yanjye, ntabwo ibyo bintu bibaho. Ntabwo ndebera. Yari kwani followinze? Oya. Reba mahe. Reba neza. Musi kurebera ye. Mugihe akirimo kugucekingira, mugihe akiri kugucekingira, agenda ashaka kukubaza utubazo twa yego cyangwa hoya. Sibyo, uransubiza yego cyangwa hoya. Urabizi ko kuryamana n'umukobini wawe mutarashaka nari icyaha? Yego. Bivuze ko witeguye kuzajya mu muriro utazima? Oya. Navuga impamvu se? Oya, nta mpamvu. Ese kubikora ukabutiteguye, turakomeza. Sibyo, usanze mushiki wawe aryamanye n'umusore batarashakana, wababara? Oya, amurye kabisa.
Uracyavugana na mama w'umwana wawe cyane umukopine wawe Shakira afuhira mama w'umwana wawe okay ikindi iyindi session ikurikiyeho ibyo byari yego cyangwa we in session ikurikiyeho ni kiss and marry ndakubwira abantu babiri urahita mu wa kissinga ute muntu wo wakwimari sibyo ego ubwo na abantu cyangwa ariko baraza ari babiri babiri ubwo ibibazo ni bitanu na number 1 ninde wakisinga hagati ya Mutesi Jolly na Ariakuru wakisinga uhe ukimari uhe itemo wakisinga no mwashakana so uravuga Mutesi Jolly kiss cyangwa Mary Ariakuru Mary urahita mu kimwe cyo nakisinga Ariakuru narongora Mutesi Jolly ka kurongora kandi supin bari nyine ikinyarwanda guys cyo twumvikana ya tugashaka urumba yawe yavuze ari nabantu batumbisha ibyo avuze mbivuze mu kinyarwanda sorry twakomeje hagati ya Shady Boo na Kate na Kate bashabe who would you kiss and who would you marry na jinura Shady Boo bashabe ngamushyira mu mago okay turacyakomeza hagati ya Dorimbogo na Joyeuse who would you kiss and who would you marry Dorimbogo na Joyeuse sha na jinura duri nuza Joyeuse nka ugero bitekereza oya na jinura Joyeuse narungura Dorimbogo okay turacyakomeza hagati ya Marina na Arine sana. Ninde washakana nawe ninde wakisinga? Nasoma Marina ngashaka Arine sana. Hagataho nibutse abantu ko nta offense muri aba bantu bose twavuze na turi kuvugana n'umwe muri Marie. Uburyo twaba tumwinjije muri relationship ni uburyo umuntu afite urugo we respect. So muri bose nawe tuzi uri Marie. Sibyo? Abanyuma rero. Hagati ya Anita Pendo na DJ Brian who would you kiss, who would you marry? Eh, nibisaze. Shana soma Brianne, ngarongora Anita Pendo. Kukoro wedi nubundi n'umubyeyi nkanje. Ariko na Brianne n'umubyeyi. Ariko biratanduka. Afite babiri undi afite. Asante sana. Yeri de wazo na shiraka kukuwaza kwa isu sanze melodi ya kwa nifuru inzesi? Oh ya. Ya rata nye kuhira. Njira kundewe reaction ni. Nisa wacha njira kundewe nanga tuje kuganira kumusozo mga kwa zichane. Aliku tukibuta wanu yuko run up afite indiri mbunchasha on guard. Aliku mena paraso. Mga ireba kuri YouTube channel ye yitukwa nungundi run up. Nukuzi ni mbuga nguna nyambaga zosizi yeti tandukanya yitukwa run up.